Yesu ashimwe bene data inshuti bakurikiye Kizabonwa TV. Imana ibaho umugisha abakunzi ba Kizabonwa TV. Amahoro y'Imana abane namwe kandi umugisha w'Imana ubagaragareho babeho. Ndagira ngo mbashimire abantu mukomeje kutugaragariza urukundo bakoze subscribe, hanyuma kandi nawe utari wakora subscribe ushobora kuyikora, ugakora like, ugakora na comment. Imana iguhe umugisha, sharing n'abandi kugira ngo bashe kumva icyo mwuka abwira amatorero. Imana ibaho umugisha bagirire neza rero. Hanyuma ubushize tuganira twaganiriye ngo ni gute washaka Imana kandi ukayibona. Gute washaka Imana kandi ukayibona. So twaganiye uburyo ushobora gushaka Imana ko ari ukwishakana umwete nibwo ushobora kuyibona. Uyu munsi rero turakomerezaho n'ubundi. Turakomerezaho, ntabwo twari twashoje, twakoze umwanya muto ya turashaka kugira ngo kongere kubabwira ukuntu ushobora gushaka Imana kandi ukayibona. How to find God, how to find God. You have to seek the Lord and you shall find him. No kuvuga ngo rero ni gute ushaka Imana, ni gute ushobora gushaka Imana, no kwishakana umwete. So noneho tugiye kuganira kuri icyo ngicyo, gushakana Imana umwete. Gushakana Imana umwete nibyo tugiye kuganiraho. Ube hafi kuko urabasha kungukirwamo ibindi bintu byiza cyane biri bugufashe muri uru rugendo. Imana rero irimo iraduhamagarira kwishakana umwete kuko irashaka ko uyibona nyine, kuko igihe tugezemo ni igihe cyo kugira Imana yawe, Imana yawe ku giti cyawe, Imana utabwiwe n'abandi, Imana uteretswe n'abandi, ahubwo Imana yawe kuko ubu umuntu wari ufite Imana yo mu nsengero ntago agifite iyo Mana. Umuntu wari ufite Imana ya pasiteri ntabwo agifite iyo Mana. Umuntu wari ufite Imana y'umwana w'umuntu ntabwo uyu munsi wa none agifite iyo Mana. Ibyo mvuga sinzi niba urimo uranyumva. Ni ukuvuga ngo iki gihe kiragaragaza cyangwa se kirerekana Imana ufite iyo ariyo. Ukwiriye kuba ufite Imana yawe. Mu yandi magambo icyo ndi kuvuga, ntabwo Imana ari nyinshi, ahubwo kugira Imana yaremye ijuru n'isi, ukayigira Imana yawe. Ukayigira Imana yawe, ukayigendana, ukayibana no mu bihe bigoye, no mu gihe udaterana, no mu gihe udaterana, no mu gihe utabona iyo opportunity yo guterana. Imana ikaba ari Imana kandi ukaba ufite ubukristo bwuzuye, ubukristo butanyeganyega, butajegajega, ukaba uhamye mu gakiza, ukomeye kandi ushobora no gukomeza abandi. Imana ishimwe cyane. Ukuvuga ngo rero umuntu wari umenyereye kubwirwa Imana yo mu rusengero, uyu munsi wa none yaba yaraguye. Uyu munsi wa none ntabwo agihagaze. Bamwe basubiye mu nzoga, abandi basubiye gukora ibyangwa n'Uwiteka. Ariko kandi hari ijambo Daniel yavuze ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Kubera iki Daniel yavuze ngo abazi Imana yabo? Yari ari ku projecting, ari kureba iminsi izaza, ariyo minsi turimo. Ngo kuko ngo abava mu masezerano azabayobesha kubashishenga, ariko abazi Imana yabo bazakora iby'ubutwari. Abava mu masezerano ngo azabayobesha kubashishenga. Abantu benshi iryo jambo bavuga ngo Imana izabayobesha kubashishenga. Ntago ari Imana yaremye ijuru n'isi, no. Azabayobesha kubashishenga. Ntabwo ari Imana izabayobya, kuko Imana ntiyobya. Imana ntiyobya, ahubwo uzayobesha abo bantu kubashishenga ni Antikristo. Antikristo azayobya abantu, ababwira izindi information zibereka ko hari igisubizo, zibereka ko hari byiza, zibereka, ariko abashishenge kuko bavuye mu masezerano, batafite Imana, badafite urufatiro, bazayoba. Ariko abazi Imana yawo bazakomera bakora iby'ubutwari. Nawe ni igihe cyo gukomera ugakora iby'ubutwari. Ni igihe cyawe mwene data mushike wanjye cyo kugira ngo uhagarare ku ijambo ry'Imana kandi uhagarare udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Uhagarare kigabo, ukomere ushikame. Haleluya. Umva, igihe turimo ni igihe
cyo gushakana Imana umwete. Bibiliya ivuga neza mu Migani ibice byaho 8:17 nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Nusoma muri Bibiliya yawe ni kuri busange handitse ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, ni mu mwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa ariko ibyo yibwira. Mugarukira Uwiteka nawe azabagirira imbabazi. Ni mu mugarukira azabagirira ibambe rwose. Mamagarira abantu batuye isi yose kugira ngo mushakane Imana umwete, kuko Imana irabasezeranya ngo nushakane Imana umwete uzayibona. Imana ishimwe cyane. Kandi uwagiye kure nawe agarukira Uwiteka. Uwagiye kure, uwasize, wavuye mu masezerano, uwarambiwe agakiza. Erega ibihe bijya bifata bigacarenginga abantu. Iminsi gicarenginga abantu. Simbizi neza, ariko ibi bihe ubona abantu badasenga, udahura n'abantu baguhumuriza, udahura n'abantu bakubwira iby'ijambo. Hari n'abadashobora kuba bakurikirana na YouTube, badashobora no kuba bakurikirana TV. Niryari hari igihe ushobora kubura ahantu uri wenyine, uri mu mwobo, uri ahantu wenyine. By the way, reka mbabwire, hari n'igihe za YouTube uzaba utagishobora kuba wabyumva. Hari igihe uzaba utagishobora kuba wakumva televiziyo, uzaba utakumva radio. Ese mu gihe byagenze gutyo wageze kuri iyo point, urumva uzakomeza guhamya Kristo, urumva uzakomeza kumwizera, urumva uzakomeza kuvuga uti haleluya, Yesu Kristo ni umwami w'ubuzima bwanjye. Yesu yaravuze ngo uzatinya kumpamya nanjye nzatinya kumuhamiriza imbere ya Data. Ni igihe cyo guhamya Kristo wamenye, ni igihe cyo guhagarara mu byo wamenye, ni igihe cyo kwatura. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Gushakana Imana umwete, Bibiliya iratubwira mu Gutegeko kwa 2, aho twarahasomye, ndagira ngo bigire clear, kuko ni ijambo Imana yamaye, ni ubutumwa Imana yamaye kugira ngo mbwira abantu bayishake bigishoboka. Erega ibingibi turi kubabwira twarahoze tunabivuga, twahoze tubivuga. Ufite opportunity, ugihumeka umwuka w'abazima, ugitera kuka, ukibasha kuvuga, no opportunity uhawe, na amahirwe uhawe yo kugira ngo ushake Imana, na amahirwe uhawe yo kugira ngo usohoze icyo Imana yakohereje gukora, na amahirwe uhawe yo kugira ngo usohoze umugambi w'Imana. Ntabwo waje kuri iyi si by'impanuka, waje kuri iyi si Imana yaguteguye kandi yaguteguriye. Waje kuri iyi si Imana yagutumye kugira ngo usohoze umugambi wayo ku buzima bwawe. Niyo mpamvu Imana nayo yiteguye gusohoza umugambi wayo ku buzima bwawe, nawe kugira ngo usohoze umugambi wayo mu batuye isi. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo uriho kubw'impanuka, uri mu mugambi w'Imana. So rero shaka Imana, kuko nizagushoboza ibyo byose, nizagushoboza kugera kuri ibyo byose. Gutegekwa kwa 2 ibice byaho 4 umurongo waho wa 29, umva icyo Imana ivuga, umva icyo Imana yasezeranyije ubwoko bwayo. 29 haravuga ngo ariko niba uzashakira y'Uwiteka Imana yawe uzayibona, nuyishakisha umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose. Ariko niba uzashakira y'Uwiteka Imana yawe uzayibona, nuyishakana umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose. Umva, ni gute washaka Imana ukayishaka kandi ukayibona? Ni ukuyishakana umutima wawe wose, ni ugushakana Imana umutima wawe wose. Imana ishaka kwishakana umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubutunzi bwawe bwose n'ibyawe byose. Wigira na gito usigaza, wigira ahantu wisigira, ahubwo ngwino wese kunda Imana, yishakana umwete, yishake n'umutima wawe wose, kuko uri buyibone.
kandi iyo umaze kubona Imana, haleluya, ubuzima bwawe ntibusigara nk'uko bwari bumeze. Iyo umaze kubona Imana, amateka yawe birahinduka, abantu barabimenya, amashimwe akazamuka ari menshi, amashimwe akagaragara mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Mana yacu iguhe umugisha. Ariko niba bazanshaka bakanshakana umutima wabo bose, wow, niba uzanshakira y'Uwiteka Imana yawe aho utuye ukashaka, Bibiliya yatubwiye ngo ariko niba uzashakira y'Uwiteka Imana yawe uzayibona n'uwishakana umutima wawe wose. Ni ukuvuga ngo navuze ijambo rikomeye, ndababwira ngo Imana ntabwo igira discrimination, ntigira division. Ivuga ko umuntu wese uzayishakana umutima wese azayibona, abe mugufi, abe muremure, abe ari inzobe, abe ari igikara, abe yarize, abatarize, abe ari uw'imbata, abe ari uw'umudendezo, uzayishakana umwete wese azayibona. Imana ntabwo igira uwanura ku butoni, niko yavuze. Mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Uzi kwemerwa n'Imana biruta kwemerwa n'abakomeye bo mu isi. Koruneliyo yari umugabo wubaha Imana, yari afite ibintu bigera muri bitatu yari afite bidasanzwe. Koruneliyo yubahaga Imana, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, yatozaga abo mu rugo rwe kubaha Imana, umuryango we wose. Icya gatatu, yasengaga Imana ku manywa na nijoro, agategereza Uwiteka Imana. Ibyo ni ibintu bitatu byarangaga Koruneliyo. Noneho ngo gusenga kwe kugera ku Mana mu ijuru, Imana ihita yohereza Petero agira inzozi. Aza kugira inzozi ngo abone ari kurya ibikoko, ari kurya ibisiga, ibizira. Ariko kandi ngo arabwirwa ngo birye, aravuga ngo sinabirya. Imana iramubwira ngo ibyo naziruye, ibyo nahumanuye, kucyo byita ibihumanye. Kumbe iri kumwohereza kuri Koruneliyo. Koruneliyo yari umunyamahanga. Koruneliyo yitwaga umupagani ku Bisirayeli kuko ntabwo yari umwisirayeli. Noneho Imana iri kumutuma, iri kumwereka ngo nubwo yaziraga ariko yaziruwe. Iyo umuntu yakoze ibishimwa n'Imana, iyo umuntu yashatse mu maso Imana, iyo umuntu yashatse Uwiteka, ndagira ngo nkubwire ngo aramubona kandi Uwiteka aramwiyereka. Kandi Imana ikwiyeretse irakuvumura, igukuraho imikosha, igukuraho karande, igukuraho imivumo, igukuraho izina ribi. Iyo washakanye Imana umwete, Imana ihindura amateka yawe kandi iguhuza n'abantu bera, iguhuza with the anointed people. Petero umunyamavuta, umuntu w'Imana, aza guhura nawe, Imana imutumayo. Agezeyo ngo yigisha ijambo ry'Imana, abari baraho bose ngo buzura umwuka wera. Ijambo ry'Imana iyo rimanutse rishobora kukuzuza umwuka, buzura umwuka wera, buzura umunezero, batangira kuvuga mu ndimi nabo, birabatangaza. Petero rero niho yateruye iri jambo, aravuga ngo noneho menye neza ko Uwiteka atarobanura ku butoni. Mu mahanga yose umuntu wubashye Uwiteka, Imana iramwemera, Imana irakwemera. Nuyubaha Imana izakwemera nawe, kandi Imana iyo yakwemeye ikwemeza abantu. Iyo Imana ikwemeye, abantu ntabwo bazabura kukwemera. Uravuga ngo mvuka mu muryango ngo uciriritse, ngo mvuka mu mateka mabi, ngo sinize, ukavuga ngo nta kintu, nta boundaries. Izo si boundaries, izo ntabwo ari bariyeri. Ukeneye kubaha Uwiteka, ukeneye gushaka Uwiteka, ukeneye kuba inkoramutima y'Imana mu mahanga yose. Mu mahanga yose, ntibivuze muri Isiraheli gusa, ntibivuze mu mahanga yose. Uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Iyo ushatse Uwiteka, Uwiteka akuzanira gukiranuka kwe ku buzima bwawe. Sasa rero dore umuti, ndimo ndaguha umuti w'ikibazo ufite. Ndashaka kugira ngo uve ku rwego rumwe ujye ku rundi rwego. Ndashaka kugira ngo amateka yawe ahinduke. Uyu munsi wa none urumva, urakurikirana Kizabunwa TV. Ndashaka kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke. Umva icyo Imana ivuga. Yobu 5:8 ni ijambo Yobu yavuze ngo iyaba ari nge mbashatse Uwiteka, iyaba ari nge mbashatse Uwiteka, utari wambwira ko ufite indwara udakira, sida, kanseri, diabete, utari wambwira ko bakwirukanye umunsi, utari wambwira yuko ufite ubukene, utari wambwira yuko imibabaro ari myinshi, utari wambwira ko bakuboshye, utari wambwira ko abarozi bakomereye nabi, ari nge, niko Yobu ari kukubwira, niko ijambo ry'Imana riri kukubwira, ari nge mbashatse Uwiteka. Reka gusakuza mu kibazo, reka kubwira abantu, uhamagara abantu babwira ibibazo byawe, ari nge mbashatse Uwiteka. Yes,
ikibazo si icyo kibazo ufite, ikibazo nuko utazi aho ukwiriye gushakira igisubizo kiri mu gushaka Uwiteka. Iyo abari nge mbashatse Uwiteka kandi ibyange byose nkabimuhereza, iyo abari nge mbashatse Uwiteka, nanjye nakubwira ngo utari wanyandikira, utari wavuga uti musengere, utari wahamagara abantu ngo bagusengere ABCD, ufite ibibazo bitandukanye ibi nibi, iyo abari njyewe mbashatse Uwiteka, igihe kirageze kugira ngo ushake Uwiteka wowe ubwawe ku giti cyawe, udahamagaye abantu ngo bagufashe, udahamagaye abantu ngo bagusengere, wowe ubwawe ukajya ku mavu ugahamagara Imana, kuko Imana irimo irahamagara abantu ibabwira ngo mushake kandi muzambona, mushake murambona. Iyo ndwara batagusengeye, senga Imana, Imana irayigukiza. None se pasiteri ntago ahari ngo akurambikeho ikiganza? Hari n'igihe n'iminara nayo izaba itari gukora wenda, nese utabasha guhamagara umuntu kuri telefone. Shaka Imana yawe, shaka mu maso h'Uwiteka. Umva ijambo rikomeye cyane, umva ijambo rikomeye. Imigani, ntari nasoma imigani, Zaburi 105 umurongo wa 4. Shaka Imana mu maso, no mu maso hayo iteka ryose. Shaka Imana no mu maso hayo iteka ryose. Seek the Lord and his face continually. Ni ijambo ryiza cyane. Seek the Lord and his face. Nushaka Imana ngo umva, renga urwego rwo gushaka Imana, ushake no mu maso hayo. Sinzi niba uri kunyu. Renga urwego rwo gushaka Imana. Abantu bose barayishaka, ari kwinjira indani. Gusenga kuri mu nzego eshatu. Mu buryo bwo gusenga Imana, bwo gushaka Imana, harimo no gusenga rumwe mu mfunguzo, ariko ndaza kuhagera. Gusenga kuri mu nzego eshatu. Matayo 7 ngira ngo 7 haravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Ni ibintu bitatu: musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange. Nukuvuga ngo hari inzego eshatu. Urwego rwa mbere ni ugusaba, ariko numara gusaba, soka muri icyo cyumba cyo gusaba, injira mu cyumba cyo gushaka. Noneho uve mu cyumba cyo gushaka, nacyo nukigeramo nuhagarariraho. Hari abantu bumva ko bagezeyo, hari abantu banyurwa vuba. Ntukanyurwe naho uri, ntukanyurwe n'ibyo ufite, ntukanyurwe n'ubuzima ubayemo. No, shaka change, shaka impinduka, shaka iterambere, shaka gukomeza. Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo ndava mu bwiza bumwe njya mu bundi bwiza. From glory to glory, from the level to the next level. Ugomba kuva ku rwego ukajya ku rundi rwego. Mana yacu ihabwa icyubahiro. Yes, winezererwa n'ubuzima ubayemo ngo wumve uri muri comfortable zone. Soka muri icyo cyumba, injira mu cyumba cyo kunokinga. Knock, you shall find, you shall be, the door will be open for you. Mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko aho wari ukeneye ni ukugera muri ofisi, wari ukeneye kugera aho ngaho nyine, aho wari ukeneye kwinjira indani. So ntabwo uri bupfa kwinjira gusa, ugomba guca ku muryango wo gusaba no gushaka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mushakashaka uko mwamenya. Paulo niko yari ari kwandika, mushakashaka uko mwamenya uko mwakora ibyo umwami wacu ashima. Ibyo umwami wacu ashima ukuriye guhirimbana, nk'uko umugabo ahirimbana kunezeza umugore we, n'umugore agahirimbana gukora ibyishoboka byose akanezeza umugabo we. Abari kuhirimbana, ushakisha uburyo wanezeza Imana. Uko umukozi agerageza kunezeza shebuja, ashakisha uburyo yakora kugira ngo anezeze shebuja, amuhe promotion cyangwa se agira igikundira imbere ye. Shakisha uburyo wakora ibintu bituma umwami Yesu anezererwa, kandi Yesu yanezerewe akakunezererwa. Ndagira ngo ngubwire ngo imiryango iragufungurirwa, kandi iyi miryango igufunguriwe ni wowe bigiraho ingaruka bwa mbere, kuko uranezererwa ukazamura ishimwe ry'Imana. Izo ni inzego eshatu zo mu gusenga. Ibyo nabyo tubyinjiyemo wasangamo ubundi buryo. Nzabigisha gusenga usenga ukinjira ibwina, ubwina. Bundi amasengesho ari mu bwoko butatu. Hari ugusenga ko gusaba,
hari no gusenga kwitwa declaration, kwamamaza. Hari no gusenga kwitwa gusenga ko gutegeka. Ibintu bitatu. Gutegeka, hari ugusenga ko gusaba cyangwa se ubusabane bwawe n'Imana. Hari no gusenga kwitwa declaration, kwamamaza, kugira ibyo kwatura. Ndi umutsinzi no kurushaho. Bibiliya iravuga iziti umukene avuge ngo ndatunze, ndakize. Impumyi ivuge ngo ndabona. Uri hasi uciriritse avuge ngo ndi uwo hejuru. Uko ni declaration, kwatura. Ntabwo nzapfa nzarama kugira ngo ntekerereze abantu imirimo y'Imana. Ndakomeye muri Kristo. Yes, kwamamaza, declaration. Ubwo ni ubwoko bwa kabiri bw'isengesho, second type. Ubwoko bwa gatatu bw'amasengesho bwo gusenga bw'isengesho nicyo bita gutegeka. Bundi nujya kurwana na daimoni ntuzasabe ngo Mana mfasha ngo iyi daimoni gende. No, tegeka. Bibiliya iravuga ngo dufite ubutware kandi dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nkuko yatubwiye. Iyo twizeye Kristo umwami wacu, duhagarara muri iryo zina. Izina risumba yandi mazina. Izina risumba yandi mazina. Ariko nigeze nakwitegereza. Uzi iyo usanze polisi mu muhanda, polisi uyisanza mu muhanda yambaye ijire, nta nibyo kuvuga ngo amaranga. Imodoka wawe utwaye uko yabimeze kose, uko yabiryoshye kose, azamuye ikiganza urahagarara. Niyo umugeze ruhande utangira kugenda gake. Afite ubushobozi yahawe n'igihugu. Uriya ushobora kuba umurusha n'ibiro, ushobora kuba umurusha amajoro, ariko kubera uriya mwambaro yambaye naho yawukomoye, urasabwa kumwubaha kandi ntawe umusuzugura. None se bimeze bite? Arimo ahagaze muri authority ya government. Bimeze kuri twebwe noneho duhagaze muri authority y'ijuru. Twahawe umwambaro. Kuresha uwo mwambaro ijuru ryaguhaye agakiza harimo gukira, harimo ibintu byinshi. Iyo tuvuga ngo agakiza abantu bagira ngo ni ibintu bito. Harimo gukira ibyaha, gukira indwara no gukira imibabaro. Agakiza karimo ibyo bintu bitatu. Harimo gukira indwara, gukira ibyaha, gukira indwara no gukira imibabaro. Ni ibintu uzasanga mu gakiza. Niba warakiye agakiza ugasanga ntabwo kakoze ibyo bintu bitatu, uracyari mu rugendo rwo gukomeza. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ndi ku ijambo rivuga ngo shakana Imana umwete kuko Imana uri buyibone. Ndumva navuga ibintu byinshi, ariko reka tugerageze duhine. Kuresha uwo mwambaro nibyo ndi kukubwira ngo noneho niba twebwe dufite umwambaro ijuru ryatwambitse, dufite ubutware, dufite ubushobozi bwo gutegeka. So declaration, navuze gusaba, declaration and no gutegeka. Commanding, ugategeka imbaraga zo. Satani nubona yaguteye, ntuvuge ngo ndasaba ngo Mana ngo no, tegeka imbaraga z'umwijima zigera. Tegeka mu baruzi bakuva iruhande, tegeka mu daimoni bahunge, tegeka umwanzi Satani. Kuko Bibiliya iravuga ngo mwegere Imana nayo izabegera, murwanye Satani nawe azabahunga. Satani nuko murwanya ntabwo ari ukubisaba, twe dufite uburenganzira. Ahubwo ikibazo hari igihe utabizi. Iyo ushatse Imana rero, Imana igenda ifungura umutima wawe, ifungura ubwonko bwawe, ifungura imitekerereze yawe, ukagenda wivumbura uwo uriwe, ukagenda umenya uwo uriwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Sasa dore ndashaka kukwereka ukuntu washaka Imana umwete. Ibyagufasha, the keys, imfunguzo wakoresha uri gushaka Imana umwete. Urwambere ni ugusenga. Gusenga n'urufunguzo twahawe n'ijuru. Ni telefone, niyo telefone dukoresha duhamagara. Iyo dusenze tugiye ku mavi, amavi yawe yubahe, yakoresha umurimo. Amavi, Bibiliya iravuga ngo amavi yose azapfukamira uwo mwana. Pfukama, upfukamira uwo Kristo, urabona ubutabazi bwe. Ikintu cyose ushaka jya ku mavi usenge, kandi ntuhave utabona impinduka. Ntucogore. Bibiliya iravuga, Yesu yaravuze ngo musenge ubudasiba.
pray non-stop, usenga without ceasing, senga ubudasiba utarambirwa. Kuki urambiwe? Urarambiwe. Aburahamu yagejeje imyaka 90 atarabyara, wowe urarambiwe. None se si yitwa sogokuruza wo kwizera? Ubuse Hana nkubwira amakuru ye, yagize imyaka ingana maze imyaka ingana iki ari ingumba, kandi ngo Uwiteka ari we wari waramuzibyindi byara, ariko agiye kubyara byara umwana w'igitangaza Erukanas. Ubuse tuvuge gutya, abantu bose tegereza, hari igihe cy'Imana, hari igihe cyo gukora ku Uwiteka. Nubona wasenze Imana ukabona ntiyagushubije, ukabona ikintu uri gushaka ku Mana, ukabona ntibigukureho gukomeza gusenga. Kuko iyo uje gusenga, Imana igenda igwishurira amabanga yayo, Imana igenda ikubwira ubwiru, Imana igenda ikubwira amahame, igenda urushaho gushushanywa n'ubwiza bwe. Urwo ni urufunguzo rwa mbere, gusenga. Muri Esiteri ibice byaho 9 n'umurongo wa mbere tubona amagambo avuga ngo barasenga, abayuda barasenga ngo bagira ububasha ku banzi babo. Nusenga ugira ububasha ku banzi bawe. Ngo ufite abanzi benshi, ngo ufite abakwanga, ngo ufite abatagukunda, ngo ufite abatakwemera. Jya ku mavi urebe, jya ku mavi. Ngo yaguhagurukiye, hari waguhagurukiye, abadayimoni bahagurutse cyangwa abantu baguhagurukiye, jya ku mavi urebe. Ngo iraneshwa utarwanya. Ngaho turasira umwanzi kandi akatsindwa akaneshwa. Ngibyo ibifaru dukoresha kandi byakumuriro bidahagarikwa. Ibifaru byo mwisi bakora misile, bakoze bakora nibindi bihagarika za misile, ariko nta misile ishobora guhagarika isengesho. Nta mudayimoni, nta muzimu wahagarika isengesho. Kuko hari umva, nunasenga ugomba kumenya uwuriwe. Bibiliya iravuga ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizira k'Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro, cyane cyane iyo asenganye umwete. Gusenga k'umunyabyaha ni ikizira. Niba ushaka gusenga, va mu byaha, siga ibyaha, tandukana nabyo. Ntacyo uri murakorana nabyo, byakumariye iki? Urabembereza icyaha. Njya numva umuntu njya ku ma radio, umuntu akanyandikira ati ibyaha bya, ati ndishaka, ati gusambanya, ati ariko bumeze nabi, ngo bumeze nabi, ngo ndihana, ngo nkongera nkabigwamo. Uracyari mu mikino, uracyari mu mikino. Wowe uri murakina n'urupfu, uri murakina n'urupfu. Ufashe ingwe wayishyize rega ku rutugu, uri muragendana n'ingwe tu izakurumaga kano at any time. Va mu byaha, siga ibyaha, wikinana n'ibyaha. Gusenga k'umunyabyaha ni ikizira k'Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro, cyane cyane iyo asenganye umwete. Ndi ku ijambo rivuga ngo umwete, gushakana Imana umwete. Urwo ni urufunguzo rwa mbere. Urufunguzo rwa kabiri, soma Bibiliya, soma ijambo ry'Imana. Soma. Abantu badasoma ijambo ry'Imana, simbizi, nkunda kubivuga cyane. Soma umenye amahame y'Imana, soma umenye icyo Imana ikunda, soma umenye icyo Imana yanga. Nutamenya ibyo Imana ikunda n'ibyo yanga, uzakora gute? Iyi Bibiliya irimo ubwiru bwinshi, irimo economy, irimo politiki, irimo business, irimo religion, irimo ibintu byose, irimo zahabu, irimo amazu, irimo amamodoka, irimo indobo, irimo amafarashi, irimo ibintu byinshi. Bibiliya rero, gusoma Bibiliya, gusoma ijambo ry'Imana, ukwiriye kubigira ubuzima, ukwiriye kubigira ihame. Iyo usomye muri Yosuwa igice cya 1 n'umurongo wa 8, ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe. Umva, ibiri muri iki gitabo ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe. Umva, ngo uzajye ubivuga, ngo ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro. Ku manywa na nijoro utekereza ijambo ry'Imana, ngo kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo. Uzakurikiza ibyo utatekereje, ibyo utasomye, kugira ngo ukurikize ibyanditswemo. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Ntabwo bavuzemo igice,
ntibavuze n'igice, no, byose. Ibiri muri iki gitabo mu ijambo ubisome ngo kugira ngo ubitekereze ku manywa na nijoro, kugira ngo ubashishwe byose nabyo, ubyitondere. Uzitondera ibyo utazi. Kiza nusoma ijambo ry'Imana ukarigendera, ukaryitondera, ukaritekerezaho ku manywa na nijoro kugira ngo ubashishwe, kuko ijambo ry'Imana niryo rikubashisha. Umva icyatubashije kureka ubusambanyi, kikatubashisha kureka inzoga, kikatubashisha kureka urwangano. Icyatumye tubishobora ni ijambo twakiriye, ni ijambo twizeye. Kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Ijambo niryo rihindura umuntu, ijambo niryo rituma umuntu ahinduka. Umuntu yari umugome, yari umujura, yari umwicanyi, yari ruharwa, ijambo ry'Imana iyo rimugezemo rikabona umwanya muri we riramuhindura, akaba umwana mwiza. Ntuzongere kumenya, ntuzamenye yuko yigeze akora ibintu bisa nk'ibyo ngibyo. Ngo nta muntu uzaguhagarara imbere, bya bindi by'abanzi ntawe uzaguhagarara imbere. Hari umuti hari uburinzi muri iri jambo, harimo uburinzi. Kuki ibintu bikubahuka, kuki abantu bakubahuka, kuki Satana, kuki abadayimoni bakubahuka kandi bakakugiraho ububasha. Urabura ijambo ry'Imana, urabura ijambo ryashinze imizi muri wowe, kuko yavuze ngo kugira ngo rikubashishe ushobozwe naryo kandi ushobozwe nabyo n'ijambo gukora byose, rikubashishe byose. Ntabwo ari kimwe. Nujya muri business ijambo rizagushoboza, nujya gushaka ijambo rizagushoboza, nujya mu ijambo, nujya kubwiriza ubutumwa ijambo rizagushoboza. Ikintu cyose, buri field yose uzajyamo, buri buzima bwose uzajyamo, akazi kose uzajyamo, ijambo ry'Imana rifite ingufu muri wowe rizagushoboza. Kandi ngo komera ushikame, kuko uzatuma abo bantu bazungura igihugu. Hari ibyawe Satani yafashe, hari ubutaka bwawe Satani yicayemo yashyize mu birindiro, hari ibyawe bifunza abarozi bagize itobero. Ariko ijambo ry'Imana, kuko ijambo ni right, ijambo ni right, ni urumuri ruza rukamurika, rukakwereka information, rukakwereka ibikwiriye, rukakwereka inzira zo kunyura, kandi wanyura muri iyo nzira ukanesha kandi ugatsinda. Reka ijambo ry'Imana riyobora ubuzima bwawe. Ndi kuguha imfunguzo zigushoboza gushakana Imana umwete. Icya gatatu, kugira umuntu, kuba ufite umuntu w'Imana. Ahangaha mvuze ibingibi bifite ubusobanuro bukomeye cyane, kandi harimo ubwiro bwinshi. Kugira umuntu ujya gukizwa, hari umuntu wakubwirije. Niba atarakubwirije, hari umuntu wagusengeye Samuel, hari umuntu wagusengeye, arakwingingira iteka ryose. Imana igiye kukutwara mu rundi rwego, ihagurutse umuntu akaza akagufata ukuboko. Ntabwo agakiza kawe ntabwo kaje ngo kakwitureho. Hari umuntu wakubwirije, cyangwa se hari umuntu wagusengeye. Ni ngombwa ko ugira umuntu, kwiriye kugira umuntu. Niba ushaka Imana, hari umuntu wagutanze kubona Imana. Utibwira yuko udakeneye umuntu uzatuma nawe ugera ku Mana. Ni ukuvuga iki? Ukeneye umuntu gukura kuri urwo rwego wari uriho, kuko Imana ikorera mu bantu. Imana ikorera mu bantu. Ushaka kuba umunyamasengesho, hari umunyamasengesho wagutanze kandi uhagaze neza muri urwo rwego rwo gusenga. Uwo niwe ukwiriye kugufata ukuboko akakwinjiza, ukabasha kugira acceleration, cyangwa ukabasha kugira speed. N'uri umuhanzi, ubuhanzi bwawe ntabwo buzakomera. Ukeneye umuntu ugufata ukuboko, ukeneye umuntu wigiraho, ukeneye umuntu kwinspiringa, ukeneye umuntu gusukaho uwo mwuka w'amavuta y'uburirimbyi. Now you need to submit yourself. Ukeneye iki? Ukeneye guca bugufi, ukeneye umuntu. So ushaka Imana, hari uwayibonye, hari umuntu ufite Imana. Ushaka kuba umunyabitangaza, hari yes, ibitangaza biri muri we ndani, ntabwo bishobora kuba unlocked hata udahuye n'umunyabitangaza.
amavuta, ushaka kuba umunyamavuta, amavuta hari uyafite, hari uwayasutsweho, uwo wayasutsweho ugomba guhura nawe. Kibaza abantu nibemerana, kandi kutemerana niko kudindira kwawe. Kutemera bakubanjirije niko kudindira kwawe. Ibyo ugiye gukora nta gishashe kirimo, kuko ibyo ugiye gukora harababigutanze, harabi Imana yabanje guhamagara. Umve Elisa, mbere yuko uba Elisa, mbere yuko witwa umuhanuzi, Eliya aracyahari. Eliya ukwiriye kugendana nawe, Eliya ukwiriye kumucira bugufi, Eliya ukwiriye kumwumvira, Eliya ukwiye kumwigiraho kugira ngo uzabe umuhanuzi w'ejo hazaza. Kuko Eliya ntazahahora, Eliya azagera igihe acura igihe cye agende, ariko wowe uzasigara uri gukorera mu yahe mavuta. Niba Elisa utarahuye na Eliya, ntabwo uzagira imbaraga, nta nubwo uzarama, kubera ko udafite umuntu wakohereje. Sinzi niba ibintu ndi kuvuga uri kunyuma, ariko iteka ryose ukeneye umuntu, ukeneye guhura n'umuntu, ukeneye gusenga, guhura n'umuntu, the right person. Hari abantu 7,000 batarapfukamira ibaya, barahari benshi, barahari kandi bari anointed, barahari. Uri umucuruzi, ukeneye guhura n'umucuruzi byaciyemo uzamabanga yo gucuruza, kandi bigacamo, kandi bikagenda neza. Ntabwo ukeneye guhura n'abacuruzi bibye bakiba imisoro cyangwa bagakora ubwesikoro kugira ngo bazamuke. Ukeneye guhura n'umucuruzi watangiye agatangira agendera muri principe z'ubucuruzi. Yes, nuko bimeze. Ukeneye umuntu kwinspiringa, ukeneye umuntu ukuraho amavuta. Uri intumwa, hari intumwa zakubanjirije, ukwiriye kubanza kwigiraho. Ni gute zahagurutse? Hura nayo. Uri umuhanuzi, uzatagangara nutabanza guhura n'umuhanuzi mukuru. Ayo mavuta wayakuye he? Wayakomoye hehe? Wayafashe mu ishyamba? Ayo ngayo azahora azerera mu ishyamba. Ariko ukwiriye guhura n'umuhanuzi Elisa, akakwimpatinga, cyo bita impartation, akakwimpatinga. Aho niho uzakomera. Imana ishimwe cyane. Uri umuyobozi, ukwiriye guhura n'umuyobozi mwiza. Umuyobozi mwiza nubera abandi urugero, umuyobozi mwiza nubera abandi cyitegererezo. Iyo yavuze ati tugende mu mujyi, niba ajya imbere abandi bakamukurikira. Yes, ibyo ni ibintu bitatu bigushoboza, ni imfunguzo. Ntabwo uri bujye gushaka Imana ngo uvuze guti ngiye no, na ugomba kugira ibintu ugenda umenya. Ni gute nashaka Imana? Ndayishakira he? Ibonekera he? Shaka mu maso y'Imana. Ndagira ngo harimo inyungu mu gushaka Imana, harimo inyungu mu gushaka Imana ukayishakana umwete. Imana izagukiza ibyago n'amakuba yawe. Muri Yeremiya 29:13 bivuga ngo mbese nzagukuraho ingorane wari waragize. Imana izagukiza ibyago n'amakuba. Icyakabiri, Imana izagumugisha. Mu Gutegeka kwa 2:28 hari amagambo meza cyane. Imana izagumugisha. Icyagatatu, mu Gutegeka kwa 2 ibice byawo 4:29, Imana izagusohoreza isezerano. Imana izasohoza isezerano ryawe. Icyakane, Imana izagukiza indwara zawe zose. Mu Kuva 15:26, sinzaguteza indwara. Muri Yohana 5 uhasanga umuntu warindiriye ashakana Imana umwete, ategereza Imana, ategereza igitangaza cy'Imana, amara imyaka myinshi, ariko igitangaza cyarahamusanze. Bisaba kugira ngo ugire umwete, ntukatakaze umwete mu byo ukora. Gira umwete. Ntabwo Imana ipfa kuboneka gutyo gusa uko iboneye. Imana bisaba kuyishakana umwete. Gushaka Imana ni gute? Nugukora ibyayo, nugukora ibyayo, ibyo igusaba nukujya wigusaba. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero dusenga Imana. Nakabaye nkomeza, ariko abwirwa benshi akumva bene yo.
nshuti mwene data mukristo uri kunyumva, shakana Imana umwete. Nawe utari washaka Imana ntabwo ugifite iminsi myinshi mwene data, shaka Imana bigishoboka, shaka mu maso y'Imana bigishoboka, kuko hari igihe kandi ibi turabivuga, nibi twagiye tubivuga mukagira ngo ni imikino, mukagira ngo naye abarokore. Ubu ndagira ngo mbabwire ko abantu bagezweho ari abarokore, abantu bavugana n'Imana, abantu bafite amabanga n'Imana. Umukiranutsi agezweho kandi azakomeza kugerwaho, kuko mu gihe abandi bazaba barira, umukiranutsi azaba anezerwa kuko ari gusatira iwabo. Mu gihe abandi bibaza turagira gute, mu gihe abandi bibaza ngo turabigenza dute, umukiranutsi azi icyo ari bukore. Umukiranutsi afite igisubizo, umukiranutsi azi inzira ari bucemo, kandi umukiranutsi aguwe neza. Bibiliya iravuga ngo nimuvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Imana izayiha umugisha, Imana izabagirira neza. Ndaguhamagarira kuza mu muryango w'abakiranutsi, w'abana b'Imana, w'abakunda Kristo, w'abashaka Imana bakayishakana umwete. Imana iguha umugisha mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Mana data, ndagushimiye icyubahiro kibi cyawe. Buri muntu wese wari udukurikire kuri Kizabonwa TV akaba agushaka reka kubone, ufite indwara reka kire, uwari upfuye reka zuke. Haleluya. Ukora ibidasanzwe mu buzima bw'abantu batwumva badukurikiye. Mu izina rya Yesu, amavuta y'umwuka wera akore kuri buri muntu wese, kandi buri muntu wese wari udukurikiye mu izina rya Yesu Kristo, iri jambo rimugireho ububasha. Imirimo n'ibitangaza, ibimenyetso biherekeza iri jambo. Ibyo bitangaza n'ibimenyetso bikiza indwara, byirukana abadayimoni, bitanga imibereho, bitanga inzira. Izina ry'Uwiteka Imana rishyirwe hejuru iteka mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ni kuri Kizabonwa TV, mwana muri kumwe na Pastor Janvier. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo ukore subscribe, ukore share, ukore like, ukore na comment. Imana y'amahoro iduhana umugisha, naho ubutaha. Shalom.